sing it. The push from singing Gorilla may not do anything much. So mulebe ngu agamani ngu singing Gorilla kubatamu na mumu akwatira. Mukwatire ho muhereza abana bibarenda nabo bazenkahe bege. Mareba abana aba bari muzano hanuya umwe kuyaheza kuba doctor undijo yabaroya yagira ngo nawe yaza kuza mucaro wabo aiheyo.